Uri kujya ko? Ndavuze ati ndekura. Nyine. Wige. Mata wa nyine, ngo kujya he nyine? Ngo kujya nkawe, uri kujya he? Ni he ntajya? Nose ubu ngubu ufashe umwanzuro uri kujya he nyine? Ubu ngubu ugiye he? Ufate amafaranga yose twejeje mu myaka ujye kuyanywera, none uri Nose icyo ni ikibazo. Uzi ko Wowe ntabwo nta soni yakoresha nyine, ubu ntabwo yakoresha. Ndekura se nyine. Nose nyine wabaretse amata, buretse gakeya, ubu mbwira ukuri, ubu ngubu kujya he nkawe? Ni he ntajya? Ufashe umwanzuro wabatekerejeho? Buriya ndi kukureba nkabona uri iseseme imbere yanjye. Maze ngenda iseseme? Uri iseseme. Kubwo udufaranga dukeya nakoresheje. Utarazana ayo mafaranga ntacyo twavugana. Nose ubundi ngo Mana yanjye, iyi nashatse nabi, nashatse nabi. Ugiye wabimenya se? Uzabimenya nagiye. Ihi no, genda, nta kibazo, genda, ariko nawe umenye ko nugenda kongera kwinjira nk'aha ngaha Ngese nzaba ngaruka mw'ubu buvunderi kureba iki? Bizakugora. Aha. Ngo genda. Hanze Ngaho bande, genda. hari abagabo bazi gufata abagore neza atarica. Mada, ujya uca inyuma burya, ujya uranca inyuma. Madamu, mbabarira pe, mbabarira rwose. Nakubwiye ko Mbabarira. utakomeza kumfataho. None se basi nkora iki, nkora Reka iki? nkubwire wa mugabo we, ubushize twejeje miliyoni 2, urazifata urazinywa, none twejeje miliyoni 4, urazifasha uraziri. Ubu se uri kumva uri umugabo ki? Madamu, basi mbabara, sibyo? Ntabwo nzongera kunywa amafaranga angana gutyo, madamu. Koko mbabarira, byagutwara iki koko? Hmm? Ninde ukubabarira nawe? Ahe, ndanarambiwe. Ubundi ngiye bagiye inama y'uko umugabo ari unywa, urumva? Ahe, umbonye nk'amabyi nyine imbere yawe. Babwiye ko umugabo ari unywa, umugabo nugera nunywa akagera akaguruka, kandi urumva, umugabo nunywa akagenda akajya mu bandi bagabo, akanywa akabasengerera, Bwisi bakayikora abandi bagabo. Ntangara impamvu utakigira isura nk'abandi bagabo. Ariko madamu, urabona ni gute umbwira ngo singira isura? None yimba mfasha njyewe, ugira amahirwe wenda kuba nakoresha miliyoni 2, sibyo? Hano udakoresha miliyoni 2, njyewe miliyoni 2 nirimo akazikoresha kugira bamenye ko ndi umugabo. Bamenye ko ndi umugabo se tutaba? None ukumva tuzatera imbere ryari? Njyewe ibi ngibi rwose ndabirambiwe, ibi ndabirambiwe. Yimba njyewe miliyoni ya mbere ndayiminuye, iya kabiri ndayiminuye, iya gatatu ndayiminuye, iya kane, niyo tutari abakire, niyo tutateye imbere, hari uwazibuze. None se mugabo mwiza, ubwo ukumva bizakungura iki? Bizanyungura iki tukinywa n'abandi bagabo? Ni ugukora cyane tukavunika. Maze aho ubera igihwinini ni uko utumva guhana. Ariko madaka, nkubwize ukuntu, urumva, ubundi njyewe yimba unyumve cyangwa ubyihorere, etere empuhwe, kunywa ni ukunywa. Reka nkubwire nanjye rero, utarareka inzoga singira umugore wawe ujye gushaka abandi, uri kumva neza? Ntabwo uciye umugore wanjye ngo ujye gushaka Ntabwo abandi. nkiri umugore wawe. Uri umugore wanjye. Mabukwe yarakumpaye, mabukwe yanyemeye kuri umugore wanjye, naragukoye, naragusabye, niba utari umugore wanjye kuba Umugore wenda. wawe se uzi guha agaciro, uzi gufata neza? Ariko madamu, guha agaciro, Izo guha nzoga agaciro. zawe aba arizo zizakubera umugore. Madamu, sinkubaha. Chéri, rero kankubwire, nanze abasore hano hanze bafite amamodoka, mbega ngwitamo kubera urukundo nari ngukunze, none urebe ibintu uri kunkora. Warankundaga ba Manweri, waragiye warabahunzura bata kubera urukundo. Chéri, rero reka nkubwire, Ehe. nanze Manuel hariya afite imodoka, afite icyombo, nanga nta mabyariro kubera urukundo nari ngukunze, nari ngukurikiyeho, none urebe ibintu uri kunkora, imitungo yose urayifashe urayimaze, gusa uri kumva bizakumarira iki? Akumadana ngo basi mbabarira, basi mbabarira nyine, sibyo? Ngo basi mbabarira. Nose ubundi ndakubabarira wunguka akenge basi? Ahe, ubwo se igihe umuntu agusemba baza gusemba baza, ntabwo uri kumva? Uri kugomeza unkaye nk'umugore wawe, reka nigendere noneho. Ariko madamu, bara ntugende, bara ntugende, sibyo? Ngo basi reka twumvikane, sibyo? Reka twumvikane. Ubundi wafashe umwanzuro ugiye kujya he? Kuko nukumva ubu ijambo ryakugumye mu kanwa, kugenda ni umuti y'ikibazo. Nafashe umwanzuro, ndagiye, ngiye gushaka ahari abagabo beza bataritesha mutwe. Ugiye gushaka abagabo beza atatetesha mutwe? Madagenda. Ndagiye nyine, nose uzi ko genda. ntagenda? Njye sindi bugarure. Sigara aho. Njye sindi bugarure, sindi bugarure. Genda shi, genda. Umugore umaze kwiba amafaranga yanjye navunikiye gusa ngo ni mugoroke, nanjye ntabwo bapfa gukora umugabo mu bandi, ntabwo nagenda. Genda, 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 ntabwo genda. Komera. Bimeze bite se? Ni sawa, ni sawa. Biracamo. Biragenda da. Uzi ko se wowe ko biramaze guhamagara kuri telefone bigenze bite? Ese ahubwo nari nje iwawe mvuga nkurampamagaye mbona ari ibintu Nanjye byinshi. nari nje iwawe. Nawe wari uje iwanjye? Nari nje iwawe. Ese ngavugira uwo mushinga umpamagarire. Umpamagarire. Namwirukanye. Namwirukanye yagiye wese wese wese. Wari ufite kampani se abakozi urabamaze ubirukana? Reka da! Wa mugore utatuma ninywera agacupa namwirukanye. Ariko se sibyo nahoze namwe nkubwira? None ni wacu ute, ni wacu ute? Ni ukukubwira ngo iyo umuntu atatuma unywa agacupa kugira ngo ubashe kuba umugabo nyamugabo mu bandi. Ariko urabona ukuntu kiriya cyantuza cyazanye inda, kubera umuntu wese ukibonye ahita akibaramo amafaranga. Nanjye rero navatire n'umugumu kwinywera agacupa kanjye nakeguriye. Yego. Ntacyo waba. Nase njye namucishije wari ibindi bindi ndi kugira ngo Nanjye ubwo nawe niyo mpamvu. Yarazaga akambwira ati niba twejeje indobo y'ibishyimbo ngo ntituyigurishe ngo mbone agacupa, rero ndamuhima yose. Akayakoresha iki ubwo ngubwo? Ndabizi se kiruta kwinywera? Ko abagore b'iminsi badukoresheje. Yarafataga akandataho mituweli. Mituweli. Akandataho ngo ejo tuzarya iki, tuzarya iki se? Uwanyweye yanywa none. Yashaka Mituweli se, mituweli abapfu bose ntabwo mituweli ziba zihari. Ahubwo ngo ubwishingizi ngo bwa mituweli. Ubwishingizi. Mituweli. Reka nkubwire mushuti. Mushuti, izo z'ubwishingizi zanyu muzigumane. None se Twinywere. nk'ubu wambwira ngo ngiye kwishyura mituweli, mfite kurwara muri 96. Ibaze nawe. Ngora mituweli. None se wowe ufasha leta urusha amafaranga se? Nyine iriya mituweli batubwira yuko ari imiti runaka twakaguze, kuko imiti baguha yagura 3000. Ntibibaho. Utunini utwo tubiri, none usigaye urwara nk'akantu gutya, umva nka gutya nk'akagiripe. Imiti itatu. Ibinini bitatu bageze byakumarira iki? Nyine usibye kubeshya, rimwe rimwe baduce miliyoni kubera ko iriya miti ze n'imiti, bajye baduha imiti Miti ki? mizima. Ahubwo ukajya kumva ngo Njyewe ikintu nkubwiye cyo, umugore ntacyo amaze mu gihe atemera ko wava ujya mu bandi bagabo ngo ugere aka kaguru ku kandi unywe inzoga. Winywere. Gukira se nta mana y'ibyiru. Nta mana, kandi ibi ntibishakwa. Ntibishakwa. Ntibishakwa, uwo mugore aza kuza ku Wamwirukanye. Arya namwirukanye isanga ahera, namwirukanye isanga wamba aho nabyanditse. Ibyo byasangaye byawe ntabwo bindeba, pfa kuba wamwirukanye. Kareme. Tuyo nijya kukugurira icupa. Twigendere. Nta bagore se bamaze iki? Biki se? Ubu urajya unywa akagazo kawe uhabwe. Mere neza. Inzoga twaratunyweye banza mubu sohoka tujye guhinga turebe ko kari akantu twakarangiza. Ahubwo mwe kwishyura mituweli se mbura ibyo ndya ngo uri kwishyura ama mituweli mubu. Giseke kibaye iki ko kitiri gutumbika aya mabinga? Uri gutumbika amabinga kuri nde? Amabingo se karako. Ubwo rero tuvuze ngo tugiye guhinga, ubonye umwanya wo kwigorora cyo se ndebe. Yego, aha ubwo tugiye muri siporo za gitondo. Yego. Fata isuka tujya guhinga. Ndarwaye. Warwaye iki? Niko uyu muriro wose wawukuye kuki? Uyu muriro wawukuye kuki? Ewe zata we! Uyu we nuko byabaye we yo. Tujye kwa muganga. Mituweli. None ntiwari kujya ku banyabuzima ukareba ko hari utunini baguha? Narakubwiye ngo wishyure mituweli uranga, none nagezeho barambwira ati kuba nta mituweli ntacyo bamarira. Nta mituweli se nta deni batanga? Baguha ideni. Nabonye gutya nta n'ikibazo, wenda ndavuga ati ku bitaro ho baramvura. Ngezeyo bahita bambwira ati nta mituweli, ngo nta 200,000 ntacyo bamarira. 200,000 se abandi ntibishyura 5,000 cyangwa 3,000? Narakubwiye wishyure mituweli waranze. Ejo bundi narakwinginze wampushije ibuye ryo ku gutwi ndi kukubwira ati nta mugabo wishyura mituweli. Ariko ubu rurimi ufite urarwaye? Oya, ntacyo mbaye. Nose wabura kuvuga gute? Tugende ube wihanganye hose, irwara ry'umunota umwe ni ikibazo. Ntacyo. Tugende. Tugende yo mama yo. Ubaye iki? Uranagwengeye se? Nindungujije 5 se. Ubuse nindungurije gakoni se? Ejo bundi telefone ye twayinyweye inzoga. Uze nmuhamagaye ku kimana. Kanze ndaje. Gakoni we ntabara, ntabara wana. Mwiriwe. Ntabara. Uwiza. Ngurije ngo 5000. Akacu kara. None se wowe wishyuye mituweli? Oya, ayo nishyuye. Ndayo wishyuye? Oya, ntayo. Akacu kashobotse.